Bakristo bavandimwe kuri uyu munsi w'ibyishimo munyemereye natangira inyigisho ndirimba ndirimba zaburi y'ibyishimo gusingiza Imana ariko mumfashe cyane. Bakristo bavandimwe muteraniye hano kuri katedrali ya Ruhengeri, namwe mwese mudukurikiye nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, ndabaramukije mwese mbifuriza umunsi mwiza w'umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi w'Imana, umwamikazi wa Fatima. Kuri iyi tariki ya 13 Gicurasi, Kiliziya yose ihimbaza umunsi mukuru wa Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Hani wacu na akarusho kubera ko umubyeyi yaragijwe diyoseze yacu ya Ruhengeri na paruwase katedrali ya Ruhengeri, hakaba n'amatsinda n'ibigo byinshi hani wacu byamuragijwe, akaba tubereye twese icyarimwe umubyeyi, umurinzi n'umuvugizi. Diyosezi ya Ruhengeri ifite umwihariko urukundo no guhimbaza Bikira Mariya. Mbese nka wa muryango twumvise mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi mu isomo rya mbere, umuryango mutagatifu, abacunguwe n'Uhoraho, umuryango wizihiwe kandi ukwizihiza, umuryango uberewe no kugira Bikira Mariya umubyeyi udukunda. Hani wacu urebye umuntu yahageranya nka Yeruzalemu twumvise mu isomo rya mbere, agahebuzo, umujyi utaratereranywe, umurwa wakundwakajwe. Erega hani wacu hari abasigaye bahita umurwa Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Birakaduhama.
indoto nuko hano iwacu haba koko ihuriro ry'abana bakunda umubyeyi Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima tukivuza ko haba isangano y'abasonzeye kumva ubutumwa bwa Fatima tukifuza ko haba ihuriro ry'abafite inyota y'ubutungane bifuza kuvoma kuri isoko y'amazi afutse bagashira inyota atarabo muri diyoseze yacu ya Ruhengeri gusa ahubwo no mu gihugu cyacu ndetse no mu mahanga ya hafi na yakuri. Ndabashimira ko mwitabiriye urugendo nyobokamana muri benshi mwaje mwakereye gutaramira umubyeyi Bikira Mariya muturutse muri za paruwasi zose uko ari 16 ndetse n'ahandi mu gihugu. Nibihire kuko kuri uyu munsi mukuru duhimbaza umubyeyi Bikira Mariya ubu turi mu gihe duhimbaza yubire y'impurirane imyaka 2025 y'ifungwa rya bene muntu mu rwego rwa Kiliziya y'isi yose n'imyaka 2025 inkuru nziza y'agakiza imaze igeze mu Rwanda. Nino mwanya mbonye kuwifuriza muryango w'Imana uri mu Ruhengeri ndetse namwe turi kumwe muri uyu mwanya n'abadukurikiye ndabifuriza yubire nziza yubire imigisha y'igisagirane. Bavandimwe, nkuko mubizi umwaka wa yubire ni umwaka w'impuhwe n'imigisha. Tumaze gufungura umuryango w'impuhwe za Nyagasani muri iyi katedrali ya Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima mu Ruhengeri. Tariki 26 Gicurasi uyu mwaka ku munsi w'ubutatu butagatifu tuzafungura uyu muryango w'impuhwe kuri paruwasi ya Rwaza imfura muri paruwasi za diyosezi ya Ruhengeri. Imana rukundo n'impuhwe iragahora isingizwa. Bavandimwe, muri iki gihe duhimbaza yubire turasingiza Imana. Mu ivanjili tumaze kumva twumvise amagambo twaheraho natwe dusingiza Imana, twumvise igisingizo gihimbaje cy'umubyeyi Bikira Mariya Magnificat, roho yanjye irasingiza Nyagasani. Koko birakwiye gusingiza Nyagasani kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Kuri uyu munsi utagira ukusa turafatanya n'umubyeyi Bikira Mariya iyi ndirimbo ye y'ibyishimo, amagambo ye tuyiyerekezaho. Bikira Mariya ni urugero rwa Kiliziya ishimira, Bikira Mariya ni urugero rwa Kiliziya ibona ibitangaza by'Imana igataraka mu byishimo. Hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya turasingiza Imana iyo yatwigombye ikadutora ku buntu bwayo ikaduhunda ibyiza birenze imyumvire n'imivugire. Koko rero ibitangaza Imana idukorera ntibigira urugero. Buri wese asubije amaso inyuma mu buzima bwe bwite ndetse n'umuryango, iyo dusubije amaso inyuma tubona ibitangaza Imana idahwema kutugirira, iragahora isingizwa. Imana yacu
ntihwema kutugaragariza impuhwe zayo. Ese harya yitaye ku byaha byacu ninde warokoka? Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose, natwe byatugezeho. Hahirwa abiringira Uhoraho, hahirwa abashyira amizero yabo muri Uhoraho. Baragowe abikuza kuko bazatungurwa nabi. Yahanantuye abakomeye bakura ku ntebe zabo, maze akuza abakene. Imyaka 2025 iri gushira Imana yigize umuntu, Yesu Kristo abyawe na Bikira Maria, Bikira Maria atubyari Yesu Kristo umucunguzi. 2025 iri gushira iyo nkuru zigeze iwacu mu Rwanda, uwo mubyeyi akabarangwa mu bihe byose nuko ahora hafi y'abana be. Bavandimwe, nkuko mubizi, kuva ku itariki ya 13 Gicurasi kugera ku ya 13 Ukwakira mu mwaka w'1917, Bikira Maria yabonekeye inshuro esheshatu abana bato b'i Fatima, Mutagatifu Yasinta Marto wari ufite imyaka 7, musaza we Mutagatifu Francisco wari ufite imyaka 9, na mubyara wabo Lucia dos Santos w'imyaka 10. Abaciye bugufi hari mu ntambara ya mbere y'isi yo mu mwaka w'1914 1918. Ni igihe hari haganje urupfu n'amarira, imibabaro, imiborogo. Ni mu gihe hariho muri ibyo bihe imyumvire, imitekerereze yigizayo Imana n'ibyayo. Imyumvire, imitekerereze n'imikorere yigizayo Imana abayo n'ibyayo. Gutera Imana umugongo. Ku itariki ya 13 Nyakanga muri uwo mwaka w'1917, Mutagatifu ya Sente yeretswe inyanja y'umuriro iri mu ndiba y'isi. Muri uwo muriro harimo amashitani na roho z'abanyabyaha. Umubyeyi Bikira Maria yamuhishuriye ko ibyo amweretse ari ukugira ngo yumve imibabaro myinshi itegereje abanga kwihana ngo bagarukire Imana. Bikira Maria ababajwe n'abo banangiye umutima bikabaviramo ubucibwe. Yaje aburira be agira ati, nimusenge nimuhinduke. Bavandimwe, ubutumwa bwa Fatima si inkuru y'amateka, ni ubutumwa butureba ubu muri ibi bihe turimo, bukareba buri wese mu kigero cyose arimo. Buri wese agasabwa guhinduka akicuza ibyaha bye, akareka gukomeza kugomera Imana mu byoroshye no mu bikomeye. Muri ibi bihe abantu hangayikishijwe na byinshi. Umwami kazi wa Fatima aratanga ubutumwa bw'ihumure bugomba kumvikana. Aratanga ubutumwa busubiza icyizere abihebye kubera impamvu zitandukanye. Bavandimwe, dukomezwe n'aya magambo. Igihe turi mu mihengeri itandukanye duhura nayo mu buzima no mu butumwa, mu gihe turi mu mibabaro myinshi iterwa n'uko abantu bahigitse Imana bakirengagiza amategeko yayo,
tujye twumva iri jwi ry'umubyeyi Bikira Mariya ugira ati nimuhumure nimuhumure nimugira amahoro muri uko akora amagambo arindamutso ya Yesu wazutse ahamariye kuzuka yigaragarije abe buri gihe indamutso ye yari nimugira amahoro mwandi magambo nimuhumure nimukomere naratsinze Fatima itwibutsa gusenga Fatima itwibutsa kwigomwa no guhinduka kugira ngo isi itarwa mu rwobo Bikira Mariya mu rukundo rwa kibyeyi aratwingingira kugarukira Imana aratwingingira gusenga cyane gusenga nta buryarya uyu ni amagambo yagarutse mu butumwa bwa kibeho aratwigisha aratwinginga ngo dushakire ubuhungiro umutima we utagira inenge arushishikariza kuvuga rozari rozari ntagatifu no kwigomwa tugirira abanyabyaha ngo boye kurimbuka bavandimwe ni mucyo muri iyi misa ntagatifu duture Imana amasengesho yacu dusabira kiliziya yose kiliziya umuryango mugari w'abana b'Imana uri muri yubire ndetse ikaba no mu rugendo rwa sinode dusabire kiliziya gatolika mu Rwanda iri muri yubire uyu mwaka wa yubire uzatubere umwanya wo kwivugurura no kunagura umubano wacu n'Imana kurushaho kuberwa nuko turi abana b'Imana dusabire diyosezi yacu mu mpande zose z'ubuzima bwayo sabire abasaseridoti musabire abiyegura Imana musabire abakristu b'ingeri zose nanjye kandi munsabire kugira ngo nshobore gusohoza neza ubutumwa nahawe n'Imana turasabira isi yacu muzi ko hirya no hino hari kuvugwa intambara intambara zikomeye aho ibihangange buri gusibana ari muri Ukraine aho intambara ikomeye hagati y'Urusiya na Ukraine ari ya muri Gaza Israheli na Hamas ndetse n'ahandi wacu watwegereye akareka ibiyaga bigari dusabire igihugu cyacu dusabire ingo zacu dusabire ingo zacu dusabire ingo zacu amahoro twisabire natwe ubwacu ibyo dukeneye dusabire n'abacu aho tuzi bakeneye inkunga y'isengesho uyu munsi twakoze urugendo nyokamana hano kwa Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima duture Imana isengesho ryacu tunyuze ku mubyeyi Bikira Mariya turatakambira Imana twisunze Bikira Mariya ngo Imana idutabare idukize indwara zose iz'umubiri n'iza roho Imana idukize ibyago byose bitwugarije maze isi yose ihumeke amahoro Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima turakwiringiye dusabire kandi tubwirize ibinyuri Imana mwese mbaragije umubyeyi Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima umugisha w'Imana uhane namwe mwese.